Thank you, Jesus. Zale poske vrabeleste blabrele voska kebrbiha voska brehita. We give you praise. Thank you, Father. Rakozemami. Rakozemami. Oh, glory, glory. Glory, glory. Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese aho muherereye mu izina ry'umwami Yesu Kristo, ubunuge n'amahoro bibane namwe. Pawulo yabisengeraga itorero, amatorero, kuko azi icyari gikubiye mu buntu bw'Imana ndetse n'amahoro yayo. Yabisengeraga amatorero atandukanye kugira ngo ubwo buntu n'amahoro bigwire muri bo. Data shimwe cyane kubw'uyu munsi. Data shimwe cyane. Uku ni ukwezi kunde aduhaye, kandi buri kintu cyose kigira intego n'impamvu yacyo. Ni byiza ko data agenda twapdating. Urumva Mana ishobora kukubwira ibintu by'igihe kirekire, ariko kandi biraryoha kugendana nayo umunsi ku wundi muganira, umenya uku ni ukwezi kw'iki, uyu munsi biragenda gute. Ni byiza kwiga kugendana n'Imana umunsi ku wundi, kandi ukiringira, ukayiringira mu byivuga n'ibyiguhishurira n'ibyikwigisha, kugira ngo ukure, ukomere, kandi ushobore kuba umutsinzi muri byose. Ibi bintu ntibipfa kwikora gutyo gusa, ahubwo bituruka ku Uwiteka Imana Data wa twese, kandi yaduteguriye inzira nziza dukwiye kunyura ngo nituyimenya ntabwo tuzigera twicuza na rimwe, ahubwo tuzanezerwa by'iteka. Tuzishimira iyo nzira, tuzanezerwa, tuzasanga Data yarabiteguye mbere y'uko tunabitekereza. Imana ishimwe cyane kuko yaduciriye inzira, yaduteguriye inzira dukwiye kunyura. Bibiliya irabivuga mu muhanuzi umwahanura Yesaya, avuga ngo hazabaho inzira nyabagendwa ngo izabe iyo kwera no gukiranuka. Aravuga ngo abandi imitima yabo ntabwo bazayicamo, naravuga ngo nawo bw'abagenzi bababaswa ahantu muzayo. Oh my, nawo ni umuhanuzi, uwo ni umuhanuzi. Impamvu ndi kwinsisti ngo ni umuhanuzi ni uko abahanuzi bakoreshaga imvugo shusho cyane, ku buryo usoma cyangwa uwumva umuhanuzi akwiye kumva neza icyo umuhanuzi yashaka kuvuga. Abahanuzi bakundaga gukoresha imvugo shusho cyane mu isezerano rya kera, ndetse yemwe no mu isezerano rishya. Urugero, aho dufite imvugo ya gihanuzi cyane mu gitabo cy'ibyahishu, aho ndi bugaruke mu kanya, mu mwanya mutoya, mvuga iby'umwa iby'uku kwezi. Muri icyo cyanditswe Yesaya arimo ahanura, yavuga ko azabaho inzira imwe kandi iyo nzira azaba ari nyabagendwa. Yarimo yerekana ko abazayicamo bose bazaba bera, baravuga ngo abanduye imitima ntibazayinyuramo. Mu yandi magambo, ubicurukuye cyangwa ubivuze uko ari kubivuga, ari kuvuga ngo abazayinyuramo bazaba ari abera. Yari arimo abe abona abera. Ni mwiga mu isezerano rishya muzajya musanga Pawulo yandikira urugero nk'itorero, akavuga ngo arandikira abera b'ibunaka, abera b'ibunaka. Yesaya mu guhishurirwa yaritegerezaga, akavuga ngo hari inzira izaza, iyo nzira izaba iy'abera. Si nk'uko tubigarukaho kenshi, ibyo babonaga byose babonaga umukiza Yesu n'umurimo azako mu buryo bwabo ntibabibone neza, kuko byaje kugaragara, byagaragaraga ko biruta binasumba cyane ibyo babonaga mu mashusho. Imana ishimwe cyane kubw'uku kwezi, uku kwezi kwa gatandatu twatangiye, uku kwezi turimo, uku kwezi gufite icyo kugomba kumvira, gufite uko kukwiye kugenda. Ndagira ngo mbabwira, hari ibintu byinshi abantu benshi batazi,
arije babona ibisi ibihe bicaho bakagira ngo nuko nguko ibintu bikwiye kuguma kubaho nuko abantu bafite amakuru makeya ariko ibi bintu byose yaba iminsi ifite amatwi yaba imihe ibihe bifite amatwi byumva imana byose urumva ni uzamutse kuri urwo rwego gutangira kuvumbura ko almost buri kintu cyose cyumva ndetse nawe utangira kujya ubivumbura ku giti cyawe ko buri kintu cyose kikumva iyo utangiye kuba sensible kuri urwo rwego aba ari urwego rwo hejuru kandi rwiza cyane kuvumbura ko buri kintu cyose cyumva burya oh my my ikibazo cyabera ntabwo bi bakeneye kwigishwa kandi bakaba patient bakaba kihangana bakaba bare urumva ari giye duhutiraho mu bupfapfa mu bujiji imana iturindira ikadufasha ikadukomeza ariko mu byukuri gutura yo sibyo kuko twisanga turi disadvantage twisanga ari ibintu byinshi turi guhusha kandi bitari ngombwa ndagira nkubwire ngo ni byiza gusobanukirwa Paulo yandikira asengera itorero rya Efeso yasengaga mu mwuka w'ubwenge no guhishurirwa uko gusobanukirwa iyo understand ni ikintu gikomeye iyo kiguhawe iyo kibonye iyo kirimo iyo kigenderamo uhita ubyumva ko hari sense amasense yawe ari developer amasense y'imbere muri wo amasense yo kumva ibintu mbese hari ukuntu wumva ibintu bitandukanye n'ubuzima bwo hejuru budasanzwe kandi twese dufiteho uburenganzira muri Kristo Yesu uku ni ukwezi kw'iki rero uku ni ukwezi kwiza kuri wowe uku ni ukwezi kwiza kubyawe kandi ndagira ngo icyo gifate niba iyo turi kwiga kugenana n'Imana twiga kutiringira iby'umubiri tukiga kumwiringira twiga kutagenda tureba ibigaragara twiga kugenda tureba ibitagaragara twiga kugenda tureka kwiringira umubiri kwizera mu buryo bw'umubiri ahubwo tudatangira kwizera icy'Imana tuvugaho inatubonaho n'icyo itwita cyo n'urugendo dukora kandi mu by'ukuri uko tugiye tubikora umunsi ku wundi tugenda twunguka bikomeye ndagira ngo somo murongo uhatse icyo tuvugaho gitoya muri uku kwezi ni mu byayishu igitabo cy'ibyayishu igice cya 14 ndasoma umurongo wa mbere ndasoma wa kabiri ndetse nsome n'uwa gatatu aravuga ngo nuko ngiye kubona mbona umwana w'intama ahagaze ku musozi wa Siyoni agaranye n'abana gahumbi nizo venye n'ibihumbi bine bafite izina rye n'izina rya se yanditswe mu ruhanga rwabo numva ijwi rivugira mu ijuru rimeze nk'iry'amazi menshi asuma kandi nk'iry'inkuba ihinda cyane kandi iryo jwi numvise ryari rimeze nk'iry'abacuranga inanga zabo Imana ishimwe cyane ngo ryari rimeze nk'abacuranga ngo kandi bacuranga inanga zabo baririmba indirimbo nshya imbere ya ntebe y'ubwami n'imbere ya bya bizima bine n'aba bakuru nta muntu wabashije kwiga iyo ndirimbo keretse ba bantu agahumbi n'inzovu enye n'ibihumbi bine bacunguwe ngo bakurwe mwisi Imana ishimwe cyane naho ndabyumva ko ibyo nsomye hari abatabyumvisha ariko niyo mpamvu nda kugira ngo tubisese tubigire ibyo ushobora kumva kuko ntibigoye ni ururimi rwa gihanuzi apocalyptic writings ni inyandiko zivuga nk'ibi zifite uko zisobanurwa kandi ugashobora kubyumva naho hari impamvu nyinshi byanditswe mu buryo byanditswe sibyo ngiye gusobanura hari uburyo byanditswe ikinyenzi nuko bishobora kumvikana kandi ko ibi byose bihishura Kristo Yesu icyo nicyo kize cy'ingenzi kandi cyiza ubwo tuzagenda tubiremamo buhoro buhoro na ibyayishuwe mu gice cya 14 havugamo ikintu gikomeye ari cyo kintu gitangaje cyangwa gihatse ibyo ku kwezi Now ndagira ngo wibuke ibyo ukwezi kwashize
data yaduhishuriraga ikintu gikomeye mu ijambo rye ngo twe kwiringira ubwenge bw'abantu ngo ahubwo twiringire imbaraga z'Imana. Ndagira ngo nkubaze, niba wararyumvishije, ese warabibonye, warabye experimente muri uku kwezi ko kwiringira imbaraga z'Imana ari byo byiza kurusha kwiringira ubwenge bw'abantu, kwiringira imbaraga z'abantu, kwiringira ibihembo by'abantu, kwiringira ibyo abantu bavuga? Wabibonye ko icyo kintu giciriritse, ahubwo igikomeye ari ugukomeza kwiringira ndetse no kwizera imbaraga z'Imana. Niba uku kwezi kwaraguciyeho utarize iryo somo, kandi ijambo rivuzwe gutya cya mbere riba ribwira kandi ritegeka iby'uko kwezi, ariko kandi nawe ari gukangura kugira ngo umenye aho ukwiye kugendera no kukwiye kugenda. Kutiringira ubwenge bw'abantu, kuko dukora amakosa kenshi kenshi ibyiringiro byacu biba mu bantu. Imana ikoresha abantu, yego Imana ikoresha abantu, nibyo, kandi niwo mubiri wa Kristo, nibo bantu ikoresha. Ariko nagitubwira ngo twiringira abantu, iratubwira twiringireyo ikoresha abantu. Na uwikoresha si wowe umutegeka, si nawe wa wundi wiringiye, ashobora kuba atari Imana iri gukoresha. So kwiringira uzatangazwa n'uko ishobora gukoresha utatekerezaga, abo utatekerezaga, ba ibintu utatekerezaga ikoresha noneho n'ibintu nabyo udatekereza. Imana ikoresha ikintu cyari cyo cyose. Kubw'ibyo, ibyiza si ukwiringira ibintu cyangwa abantu, ibyiza ni ukwiringira Imana ibikora byose. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Data ashimwe cyane. Glory ashimwe cyane. Kuko ari mwiza iteka ryose. Muri uku kwezi rero ni ukwezi kwici. Uku ni ukwezi kubutsinzi. The month of victory. Ukwezi kubutsinzi. Ukwezi kubutsinzi. Aribyo ngiye kugusobanura kugira ngo ubyumve mu mujyo n'ukwagura, kugira ngo you know ijambo ushobora kubusanzwe urize, aribwo usanzwe urize ko na jambo rizavuga usanga utarize, ariko noneho kuko muri icyo gihe urishyizeho umutima n'ubusobanuro bwabyo utangira kuvumbura ko byagutse cyane. Oh my my my. Ukwezi kubutsinzi. Bakundwa, ndabivuga mbibwirijwe n'umwuka w'Imana, hari indirimbo z'ubutsinzi zizumvikana mubera. Indirimbo, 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 you know, hari ibimenyetso byerekana ubutsinzi. Kenshi iyo habaye intsinzi ziherekezwa n'ibyishimo, ni mpundo, ni indirimbo. Twasomye ngo nuko ngiye kubona mbona umwana w'intama ahagaze ku musozi wa Siyoni, ahagararanye n'abantu agahumbi n'inzovu enye n'ibihumbi bine bafite izina rye n'izina rya se yanditswe mu ruhanga rwabo. Numva ijwi rivugira mu ijuru rimeze nk'iry'amazi amenshi asuma ngo kandi n'iry'inkuba ihinda cyane ngo kandi iryo jwi numvise ryari rimeze nk'iry'abacuranzi bacuranga intanga za. So ntabwo ryari ijwi ry'agahinda, ntabwo ryari ijwi ry'umubabaro, ngo ryari ijwi ry'abacuranzi bacuranga intanga zabo. Si bari bishimye bafata inanga zabo baracuranga, uyu nguyu ari kuyibona mu iyerekwa, bacuranga inanga zabo bishimye cyane. Iri jwi ngo niryo yumvishe, mwumve ngo ryari ijwi rikomeye, ngo rimeze nk'iry'amazi menshi asuma. Wagera ahantu amazi menshi asuma uko aba ameze, ngo ijwi ry'amazi menshi asuma, ngo kandi niryo jwi, ngo kandi nanone iryo jwi ryari rimeze nk'inkuba
idahinda gusa ahubwo ihinda cyane warumva inkuba ikubita ega kubitanuka yumvira hakurya abantu benshi bakunda gutinya inkuba ngo yumvishije inkuba ngo yumvishije ngo ijwi rimeze n'iry'inkuba ubwo ari kuvuga imbaraga n'ubukana bwumvikanaga mu ijoro riri gusohoka mu byishimo byaba bacurangaga inanga za ndi kukubwira indirimbo z'ubutsinzi naho ubusubutsinzi busa you see ubu tekereza ubutsinzi buri kubaho kuburyo umuhanuzi mukumva yumvishije insinzi ikomeye cyane iri guturuka mu kanwa kaba bahimbazaga ngo yumve meze nk'inkuba ikubita ihinda cyane ubundi nagi mubishobora gukubita mu gace runaka cyangwa ahantu runaka mwese ni muyumva ubundi nibibaho inkuba ni icyumvwa bose ngo nundi ikubite gahuri gakubita cyane ngo cyangwa se ni nk'amazi menshi asuma uramutse ujya ahantu amazi ari gusu arimo amazi asuma burya baraho mwese murayumva azimya urusaku rwose azimya abandi bose niyo yonyine bari kuvuga mu yandi magambo ijwi ry'indirimbo ijwi ryo guhimbaza ijwi ry'ibyishimo ijwi ry'ubutsinzi ngo ryari ryasakuje cyane ngo kurusha andi majwi yose bisa nk'andi majwi yose atumvikanaga ngo ryari ryasamutse ngo ryari ari ibyishimo n'insinzi bahimbaza ngo kandi mwumve ikintu gikome ngo bari bahagararanye kukavuze ngo nuko ngiye kubona mbona umwana w'intama ahagaze ku musozi wa Siyoni ahagaranye n'abana gahumbi n'inzovenye n'ibihumbi bine agahumbi n'inzovenye n'ibihumbi bine bye kugutera ubwoba ndabigarukaho nuko ngiye kubona mbona umwana w'intama ahagaze ku musozi wa Siyoni ahagararanye n'abantu agahumbi n'inzovu enye n'ibihumbi bine bafite izina rye n'izina rya se yanditswe mu ruhanga rwawe oh my bafite izina ry'umwana w'intama w'Imana ngo kandi bafite n'izina rya se mu yandi magambo izina si izina risobanura character bisobanura n'icyuricyo n'uriwe mu yandi magambo hari ikintu cyari cyababayeho kubandika ku ruhande rwabo no gushaka ku ruhanga rwabo icyambere bishatse gushushanya ibitekerezo cyangwa se imbere mu myuvire yabo bantu bari barasobanukiwe iby'izina iby'izina bahawe mu yandi magambo bari barasobanukiwe ubumwe ubwiyunge bwabaye hagati yabo n'umwana w'intama w'Imana ngo kubw'ibyo bahita bavumbura ko Imana ari data niyo mpamvu tubwira ngo yagiye kubona bona ngo ku ruhanga rwabo hari izina ry'umwana w'intama w'Imana ngo hari n'izina rya se ari kutwereka uburyo bisanishije muri bubwabo mu myumvire yabo nicyo gishushanyo cyo ku ruhanga bishatse kuvuga mu bitekerezo ni igice cy'umutwe ni ku ruhanga mu myumvire yabo mu mitekerereze yabo ngo bari bamaze kwisanisha n'umwana w'intama w'Imana no kwisanisha nicyo bagizwe cyo ari cyo cyo kuba abana ijambo umwana w'intama w'Imana nacyo ni igishushanyo kuko tuzi umwana w'intama intama ubundi ni intama ni inyamaswa isanzwe itungo nako itungo ryororwa ariko hani yavuga umwana w'intama w'Imana turabizi ko ari gukoresha ya mvugo ya gihanuzi ishaka kuvuga Yesu Kristo ubwo icyo nyivuze kugira ngo kuko ushobora kuba ukizi ariko none ibindi wabisoma ukagira ngo byo noneho nta bindi bisobanura bifite icyo nyivugiye kugira ngo niba gifite igisobanuro niba ari kumwita umwana w'intama w'Imana kandi akaba atari intama koko ahubwo akaba biri kuvuga Yesu niko ndi bugusobanurire n'ibindi so kubw'ibyo icyo ndi gushaka kwerekana gikomeya nuko umwana w'intama w'Imana yarahagararanye nabo kuri muri kuri bo bari bafite ku ruhanga rwabo bari bafite izina ry'umwana w'intama w'Imana ariko bafite n'izina rya se ngo byari biri ku ruhanga rwabo nuko nasobanuye byari mu bwenge bwabo byari mu mitima yabo byari mu myumvire yabo byari igice cyabo aravuga ngo numva ijwi rivugira mu ijuru ku murongo wa kabiri rimeze nk'iry'amazi menshi asuma ngo kandi nk'iry'inkuba ihinda cyane kandi iryo jwi numvise ryari rimeze nk'iry'abacuranzi bacuranga inanga zabo barabacuranze
bacuranga inanga zawe abacuranzi bacuranga inanga zawe ariko mwumve ntabwo bari gucuranga bisanzwe ni abacuranzi ngo bari gusohora amajwi nibari kutubwira ngo hari ibyuma byarangurura ngo uyumuga bari kubyumva mu mwuka ari kubibonera mu mwuka ari kumva urusaku rw'ibyo ndi kuvuga vibration ibiri gusohoka muri bo ngo bifite urusaku bashobora no kuba batarasakuzaga cyane bashobora kuba batarasakuzaga nk'uko umuntu yasakuza ari gusara agasarara cyangwa gukoresha indangamajwi ariko ibyasohokaga muri bo byari ngo urusaku rw'indirimbo byari urusaku ruruta rumeze nk'urw'inkuba bucecekesha izindi nsaku zose rumeze nk'iry'amazi asuma. Oh my God, ushobora kuba wunamye umutwe waba uri mu maguru ushobora kuba upfukamye cyangwa uhagaze cyangwa urambuye amaboko ishimwe riri kuva mutima utari no gusakuza ariko ngo ajya kubibona mu mwuka ngo yumvaga bisakuza cyane yumvaga bisakuza cyane wari ni nk'ishimwe riremereye ryaturaga mu ndiba z'imitima yabo ariko ryumvikanaga mu ijuru ku rwego umuhanuzi yaryumvishije yumva meze nk'inkuba niryo ryonyine yumvaga ngo abona bacuranga izi ni indirimbo z'insinzi. Oh glory glory, nayindi muvuga ukwezi k'ubutsinzi ukwezi k'ubutsinzi. You see, ni kuvuga ngo hari igihe umuntu aba amenyereye insinzi zisanzwe ariko hari icyabaye kuri aba bantu ibyishimo byabo n'indirimbo zabo n'impundu zabo ngo zasakuzaga kurusha inkuba ndetse zavugaga kurusha amazi asuma. Bakundwa, uku kwezi wiringire Imana, wiringire Data, wiringire icyakubwira. Indirimbo zishimwe n'ubutsi kubera ubutsinzi. Indirimbo zishimwe sinzi muri kubona umwana w'intama w'Imana aranezerewe, Data aranezerewe, ariko ntabwo indirimbo ziri kuririmbwa na Data cyangwa umwana w'intama w'Imana zikuririmbwa n'aba bahagaze aha. Ntabwo ari Data uri kuririmba, ntabwo ari Kristo uri kuri hano, n'abana bari kuririmba, n'abana bari kuririmba, n'aba bimenyeho ibyo bari kuririmba. Ndagutangariza ukwezi, ukwezi kw'indirimbo zishimwe ariko zishingiye ku butsinzi. Ubutsinzi, ubutsinzi, ubutsinzi bukomeye. Hari ibintu bizaba, hari ibintu bizaba, hari ibyo uzahishurirwa, hari ibyo uzabona, hari ibyo uzamenya bizahagurutsa muri wowe indirimbo z'ibyishimo, indirimbo zo zisakuza kurusha ijwi ry'inkuba, zisakuza kurusha amazi menshi asuma. Bizakurenga, bizakurenga. Uku kwezi ni ukwezi k'ubutsinzi. Si ubutsinzi busanzwe, ni ubutsinzi buva ku Mana, bubyara mbene aya mashini, bubyara mbene uku izi mpundu, bubyara mbene uku kuzamuka kw'ibiva mu mitima yaba bikavuga cyane cyane inkuba ndetse nk'amazi menshi asuma. Tagira ngo urebe ikingiki, umurongo wa gatatu, baririmba indirimbo nshya. My my, avuze indirimbo nshya, avuze indirimbo nshya, baririmba indirimbo nshya. Oh, baririmba indirimbo nshya. You see, hari inspiration zazamukaga muri bo, hari ibintu bishya byazamukaga muri bo. Ni kuvuga ngo uku ni ukwezi kwawe na kuririmba indirimbo nshya, kuririmba indirimbo nshya. You see, hari indirimbo mbi, hari n'indirimbo nziza. Ibyo turi kumva hano ni indirimbo nziza ariko ngo kandi ni indirimbo nshya. Kuririmba indirimbo nshya uri kumva icyo bivuze, ni ukuvuga ibintu bishya, ni ukubona ibintu bishya, ni ukwimuka mu bintu bishya, ni ukuza mu bintu bishya. Ninkubwira ngo impamvu ufite ni nyinshi zirenze zihagije zizatuma ubona, oh, iyi ni insinzi koko, iyi ni insinzi koko, iki ni cyo bita ubutsinzi muri Kristo Yesu. Kandi muri byose, kandi muri byose baririmbaga indirimbo nshya ngo imbere ye ya ntebe y'ubwami n'imbere ya bya bizima bine n'aba bakuru
nta muntu wabashije kwiga iyo ndirimbo. Yesu ari ibintu bitangaje. Uyu muhanuzi ngo abona ngo yabonaga ari indirimbo utakwigana, utakwiga. Ariko kandi ikintu gitangaje nitwitegereza turagusanga gusanga babandi 144 nabo batarayize. Ntabwo ari kuvuga ngo ubu barayize barayifata ngo ariko abandi barayize birango ya, ariko yerekana ngo ni indirimbo utakwiga, ni indirimbo utashoboraga kwiga, ni indirimbo yahitaga izamuka. Sinzi n'abambonye avuga ngo baririmba indirimbo nshya imbere yane, bagiye guhagarara gutya bose baso batangira kuririmba, noneho baririmbye bisanga ni indirimbo nshya kandi basanga ntibayize. Oh glory. Oh nta repetition yabayeho, nta myitozo yabayeho, bisanze ngo baririmba indirimbo nshya. Ibi bintu ntabyuze, ntago indirimbo nshya zirazamuka muri wowe kuko na utayize, utayisha, utayitegereze. Mbene ibi bintu byari biri kuba nibyo ari kuvuga ngo ntiwashoboraga kwiga, ntiwashoboraga kwiga keretse experience yakubayeho. Experience y'ibyari byababayeho byatumye muri bo hatoboka amasoko y'indirimbo nshya, kandi bose bisanga batarayize ariko basanga bari kuririmba indirimbo imwe. Wari wumva indirimbo iririmbwa n'abantu benshi icyarimwe batarayigiye hamwe, kandi bose bakaba bari kuririmba indirimbo imwe? Nicyo uri gutekereza. Nareka ngusobanure kurushaho kugira ngo bigufashe. Nta muntu wabashije kwiga iyo ndirimbo keretse ba bantu 144 bacunguwe ngo bakurwe mu isi. Nagira ngo nitsaha kugira ngo hagufashe gusobanukirwa none icyo gitekerezo cyose, ko niba muri kubona ari kugaruka abantu 144. Iki si ikintu gitangaje, ndagira ngo wereka abari barimo kuririmba kugira ngo nkuzanemo nawe ubone umwanya wawe. Uku kwezi ni ukwezi kudasanzwe kuri wowe. 144 ni umubare usanzwe, 144, ariko mu buryo bwa gihanuzi imibare igiye ifite icyo ihagarariye. Urugero hano batubwira 144, icyo yari amavuga 12, gukuba 12, gukuba 1000. Ndasubiramo, 12, gukuba 12, gukuba 1000, biwanye n'umubare w'igihumbi na 144 rather. 12 gukuba 12, gukuba 1000. Na usanze 12 gukuba 12 ni 144. 12 gukuba 12. Now wongeye ya mazoro y'igihumbi 144. Now ikintu gitangaje nshaka kwereka hano, kuki 12, kuki 12 kubera iki igihumbi? Now 12 ni umubare urepresenta imitegekere y'Imana, the government of God, imitegekere y'Imana. 12 birepresenta, bihagarariye umubare uhagarariye imitegekere y'Imana, the government of God, imitegekere y'Imana. Tubibona gute? Tubibona mu isezerano rya kera rihagarariwe n'imiryango 12 y'Abisirayeli. Tubona mu isezerano rishya intumwa 12. Ntabwo ari ibintu byo gutombora no gusitaraho, ni ibintu byabaga biri gukorwa. Hari impamvu kuki Yesu yatoranije intumwa 12, kuki hari imiryango 12 y'Abisirayeli? Noneho hano ari kutubwira 144, ndi kugerageza kugusobanurira. 12 bisobanura ubutegetsi bw'Imana, the government of God. 12 gukuba 12 bigarutse inshuro 2 hano, ni ugushaka kukwereka uburyo bubiri mu isezerano rya kera, isezerano rishya. Ariko kandi ni ugushaka kukwereka birahagarariwe mu isi igaragara no mu isi itagaragara. Ibi birepresenta iki? Birepresenta church, itorero. Ibi bivuga itorero, niho uyu munsi Imana ikorera, niho ituye, nihehe igendera se, ni bande mubiri wa we? We ni umutwe, itorero rikaba iki? Umubiri. Ibi bintu ari kutwerekana iki? Ni inzu, ni guverinoma y'Imana, imitegekere y'Imana, imikorere y'Imana igaragarira hehe? Muri abo. Nawe nicyo ari kutwereka hano, 12, 12, kuko ni 12 kuba 12, ari gushaka, ari emphasizing, abizanyemo inshuro 2. Ubwo ari gushaka kutwereka the invisible and the visible, ubwo butegetsi bw'Imana, ubwo butware bw'Imana buri mu isi itagaragara no mu isi igaragara.
ntabwo ari mwisi itagaragara gusa, ntabwo ari mwisi igaragara gusa, hose arahategeka, hose arahatwa. Ni ukukwereka ubutware bw'Imana bwahozeho mu binyejana n'ibinyejana, throughout the ages, ihishura kubaho kwayo n'imbaraga zayo n'ubwiza bwayo. Ages, kuko batwereka 12 kuba 12 muri invisible and the visible, ibigaragara n'ibitagaragara. Ndetse batwereka isezerano rya kera n'isezerano rishya, hose yari arimo akora, abo yagiye yigaragariza amashaka kutwishurira. Aho ndagira mwereka iki kintu, aravuga ngo ni 42:12 ngo kuba igihumbi. Iyo kubye igihumbi 42:12 ndagira ngo umve ikibamo. Umubare igihumbi uhagarariye iki? Umugabe umubare igihumbi usobanuye eternite. Eternite, eternity, it's a number of eternity. Ni umubare w'ijambo iteka ryose, bya bintu byitwa iby'iteka. Uwo mubare uhagarariye iteka, kuko tubona henshi hagiye hatandukanye. Burya na ya myaka igihumbi avuga, abavuga mu buryo bw'amarenga, ntabwo umuhanuzi ari kuvuga 1, 2, 3, 4, 5 kugera igihumbi. Oya, umuhanuzi ari kuvuga igihumbi mu marenga, ari kuvuga eternite, ari kuvuga umubare w'iteka. Si ni nacyo gituma hano niba none uri kubona ari kuvuga ngo ni 12:12 gukuba igihumbi, ari kuvuga ngo ni itorero. Iryo torero rikaba rihishura cyangwa rigaragarira mu mikorere y'Imana yahozeho kandi izahoraho mu bihe byose bidashira, into eternities. Kandi mu iteka ryose yashakaga iki ryo torero, aho umutwe akaba umubiri. Nuza kureba muri context yose duhereye kuri wa murongo twatangiriyeho, yerekanaga ngo bari bahagararanye nawe kuri wa musozi. Abantu bangahe 144 bakoze iki? Ngo bari bafite mu ruhanga rwabo, baraduha description ngo mu ruhanga rwabo hari ikimenyetso kivuga cy'umwana w'intama w'Imana n'izina rya Se, ari izina ry'umwana w'intama w'Imana na Se. Kuki ari kuvuga umwana w'intama w'Imana? Turamwumva ko ari we Kristo, rikumva na Data. Se ari kuvuga icy'ubumwe bwabayeho hagati ya Data, ndetse ubumwe bwabaye igikorwaho kubera Kristo Yesu. Aravuga ngo ababyanditswe mu myumvire yabo babaye umwe, ari kuvuga abacunguwe, nk'uko twabisomye abacunguwe. Abo bacunguwe ni irindi jambo ryerekana umurimo yakoze wo guhitana ikibi agakiza abantu. Ubwo ibyo birakwereka ikitorero abo yaronse. Muri make ari kuvuga wowe, wowe uri mu bo yaronse, wowe uri mu bo yahamagaye, wowe uri mu bo yashakaga. Ngo baririmbaga indirimbo z'ibyishimo zishingiye kuri uko guhishurwa no gusobanukirwa. Iyo ni dimension ya mbere. Uyu munsi icyo ndi kukubwira ni iki? Uku kwezi ni ukwezi kw'indirimbo yawe, indirimbo z'ubutsinzi, indirimbo z'ubutsinzi, ngo kandi zizasakuza kurusha amazi asuma, nk'amazi asuma ndetse nk'inkuba. Ibyo bivuze ngo iyo amazi asuma ahantu runaka, acecekesha ibindi byose byasumaga, akaba ari yo nyine asigara asakuza. Iyo muri kuvugana hagati y'amazi asuma, ntabwo mwumvana, ntabwo mwumvana. Ikindi, inkubi yikubise ntawe utayumva. Uzi icyo ari kuvuga? Ngo ishimwe ryawe rizasakuza cyane, rizasakuza cyane, nta n'umwe utazaribona, ntawe utazaryumva, nawe utazaribona kandi nawe utazabyumva, kandi zaba rifite imbaraga zikomeye cyane riva mu mutima wawe. Uku kwezi ni ukwezi k'ubutsinzi. Ubwo butsinzi buzabyara ishimwe rikomeye n'urusaku rukomeye cyane rumeze nk'urw'inkuba, ruzumvikana hose. Nicyo gituma avuga ngo baririmbaga bacuranga. Ntabwo kurimba no gucuranga ari igikorwa kibi cyangwa cy'agahinda, ni igikorwa cy'ubutsinzi. Habaye ibyishimo, aravuga ngo ubabaye asenga, uwishimye naririmbe. Uku kuririmba ni ikimenyetso cy'ubutsinzi no guserebura no guhimbaza cyangwa se kwizihiza ikintu runaka. Nawe uku kwezi hari byinshi uzabona, hari byinshi uzahishurirwa, hari byinshi uzamenya. Kimwe mu byo ugiye kwitaho uzabona bizabyara indirimbo zizasakuza cyane kurusha uko wavugisha akanwa kawe uri gusakuza, ariko bizumvikana mu kirere cyane, bizumvikana cyane, bicecekesha andi majwi yose. Hari ubutsinzi muri uku kwezi, hari indirimbo nshya muri uku kwezi. Icyo uracyumva? Hari indirimbo nshya, hari indirimbo ngo yazamutse muri abo bantu, ngo kandi ntabwo iyo yiga. Umve, hari abantu batashoboye kuyiga, ariko nawe ubwawe ntuzayiga, izavuka.
n'indirimbo iririmbwa n'ababibonye n'indirimbo iririmbwa n'ababyishimiye n'indirimbo ivuka ntabwo ari indirimbo wiga n'indirimbo iza ni itewe n'ikintu runaka uku kwezi kandi kubwira ngo indirimbo nshya kubera iki hari indirimbo zishaje hari indirimbo ziba zishaje zidakwiye kongera kumvikana uku kwezi ni ukwezi k'ubutsinzi bukomeye ibintu byose byari bifite urusaku mu matwi yawe ibintu byose bisuma byashaka gusuma oya ijwi ryawe ry'ibyishimo n'ubutsinzi rizaruta cyane amajwi yose yavugaga risume nk'amazi niryo ryongere rizumvikana rizacecekesha andi majwi yose yasakuzaga uku ni ukwezi kwawe uku ni ukwezi k'ubutsinzi haleluya haleluya ndagira ngo mfashe gutangira gushima imana ndagira ngo ushime imana ni umukiza wacu ni umukiza mwiza ni umukiza mwiza kandi ibindi arabikora haleluya Glory, glory, sate blave shtaya. Ndagira ngo ushime imana. Ni izina rya Yesu Kristo. Ubyibwire, ubyiyatureho, ubyamamaze, ubitwize mu isi yawe. Ubyibwire. Bimere koko nk'ibyari byanditse ku ruhanga, uriwe. Aho uhagaze position urimo. Mu izina rya Yesu Kristo. Uku kwezi, ni ukwezi k'ubutsinzi. Uzasogongera ku butsinzi bw'ubumana. Uzasogongera ku butsinzi bw'ubumana kandi uzatangara cyane urusaku ruzumvikana muri wowe nubwo utazasakuza ngo abantu babyumve ariko ishimwe ryawe n'ikizaba cyabaye kizasakuza cyane abantu bacyumva mu izina rya Yesu Kristo kandi amajwi yose yari yarasakuje kubera ibyishimo by'ubutsinzi muri uku kwezi rizazamuka cyane rizimya andi majwi yose rizumvikana nk'inkuba kandi rizamera nk'iry'amazi menshi asuma mu izina rya Yesu Kristo uku ni ukwezi kwawe zote le brave shtia thank you Lord ushimwe kubwo uku kwezi kwiza ku bana bawe ushimwe cyane kubw'abera bawe ushimwe cyane kubw'abacunguwe bose muri uku kwezi iki kintu kizaba igice cyawe mu izina rya Yesu Kristo ikirere kibyumve ikirere cyose kibyumve isanzure ribyumve the universe uzaryumva wese iri jambo hazaba ari hose igihugu cyose yaba arimo mu izina rya Yesu Kristo matala boshita kabule varadiosa kinto la uze baya mu izina rya Yesu Kristo nihumbika urusaku rw'ijwi ryawe ry'ibyishimo n'ubutsinzi isakuza nk'iry'inkuba ndetse nk'iry'amazi asuma Mu izina rya Yesu Kristo. Shalom. Glory.